Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV show ni TIG tura muzike nkushimire we wamaze gukanda subscribe na utrayikanda cyangwa ribwo bwa mbere ubanye natwe nkusabe urebe munsi inkuru ahantu handitse subscribe ukandemo kugira ngo bizajye bigufasha kumenya ko twa prodinze ubundi unyaruke uze wumve byinshi biba abigiye bitandukanye nshimire wowe ukanda like ku nkuru tugenda tukugezaho nshimire wowe uduhereza ibitekerezo nkuru tugenda tukugezaho nshimire nawe udushyaringira mu magrupe agiye atandukanye kugira ngo nabagenzi bawe batazajya abacikwa n'ibyiza bica kuri Wezo TV show womeze neza ukomeze gushimira Imana kandi nawe utameze neza ukomeze kwisenga wizeye ibintu biraza kuba abigenda abicamo tugiye kuba tuganira byinshi bitandukanye ku mukino wahozaga ekipe ya APFC ndetse na Etincelles tubabwire byagiye biranga uyu mukino sibyo gusa turaza kureba n'indi mikino yagiye iba muri shampiyona ayu Rwanda tubahereze update murabizi neza ko Wezo TV show turi ba mudatenguha haba mbere y'imikino ndetse na nyuma y'imikino tugenda tubagezaho ubwino buba bugiye butandukanye niyo mpamvu wowe utarakanda subscribe ukwiye kwikanda kubera ko nta gihe na kimwe tuzigira tugutenguha iyi ni ya YouTube channel ukanda subscribe ukaba wizeye ko amakuru uzayabona kandi ukayabonera ku gihe APFC yari iri kugenda icakirana na Etincelles turaje turebe byinshi byagiye biranga uyu mukino so mukino wabaye gusa hari n'indi mikino nka Musanze yatsinze ekipe ya Muhazi United igitego kimwe ku busa ekipe ya Bugesera hari Nyamata yakubiswe na Mukura ibitego bibiri ku busa benshi baravuga bati abakinnyi ba Bugesera nta kindi bazize uretse ivutu nyuma y'uko bari bamaze igihe badahembwa rwose baje kuba bahembwa amezi ane nk'uko biri kugenda bivugwa bakavuga bati ivutu rwose ryatumye batabasha gutsinda mukura ibatsibura ibitego bibiri ikubu mu gihe ku munsi w'ejo hari indi mikino yabaye twagiye tubibagezaho Kiyovu Sports yatsinze Police bibiri kimwe ekipe ya AS Kigali itsindwa na Etoile du Reste kimwe kubu usa reka tunyaruke twigire ku mukino wa APFC ndetse na Etincelles ndagira ngo umbwire umukunzi wa APFC aho wicaye uri gukurikirana Wezo TV show ukande like rwose utange bitekerezo ndabizi ko abakunzi ba APFC barumva cyane niyo mpamvu mama ugomba kugenda mubana na Wezo TV show mvuze ko nabandi batumva ariko rwose abakunzi ba APR murabizi neza ko igihe cyose murambahereza update imbere y'umukino Otseri Froge yari yatangaje byinshi bitandukanye avuga ati ama ekipe ari mu myanya y'inyuma akenshi aza yakaniye niyo mpamvu natwe tudakwiye gucika intege cyangwa se ngo tujenjeke tugomba kuza twakane aravuga ati icyumweru soje rwose twitwaye neza dutsinda mukura bibiri ku busa ni nayo mpamvu iki cyumweru dufitemo imikino igeze kuri itatu tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo twitware neza agenda atangaza ko uwitwa Parufeno uwitwa Apamu batameze neza cyane ariko atangaza ko uwitwa Buregeya Press n'uwitwa Vigitambohoma abameze neza nibyo koko twaje kuba tubona uwitwa Vigitambohoma mu kibuga tugiye kuba tubiva imuzi n'imuzingo byose tugende tureba ariko ndabanza mba kubitsera inapu abakinnyi 11 Tseri Froge yabanjemo mwizamu yashyize uwitwa Pave Enzira kuri kabiri ifite na Umurenga kuri gatatu Ishimwe Christian mu mutima wa defense Yunus n'uwitwa Nige na Kerema mu gihe hagati yateretse uwitwa Tadio Rubanga Ruboneka Jean Bosco n'uwitwa Picu abashakaga ibitego kuri 11 hari niyo mugabo Claude kuri karindwi kwitonda Alibaka mu gihe Shaibubu yashakishaga ibitego neza cyane ngabo abakinnyi 11 Tseri Froge yabanjemo kune basimbura hari Pierre hari Rwabuhi Placide hari Ndayishimiye hari Imbawoma hari Taiba uwitwa Kategaya uwitwa Ramadan n'uwitwa Amugisha Ajiri Iberi ngabo abakinnyi bari bicaye ku ntebe y'abasimbura hari ya kabisa ekipe ya APFC igice cya mbere ni ekipe yatatswe bikomeye cyane na ekipe ya Etincelles ahubwo sengi tukibaza duti kuki Etincelles yicaye kuri ya mwanya kuki Etincelles seri iri mu ekipe agomba kuba yajya mu cyiciro cya kabiri bidahindutse n'umupira yateye ekipe ya APFC muri rusange igice cya mbere ekipe ya Etincelles yarushije APFC mu buryo bugaragara umuntu wese wabonye uyu mukino rwose yabonye ko iyi kipe ya Etincelles yarushije ekipe ya APFC muri Kigali Press Stadium hari hari abantu rwose bake cyane uwitwa Agiseline wagendaga avuga ko batageze no mu gihumbi ntabwo bya
byari byoroshye cyane abakunzi ba APRFC bakwiye kwisubiraho. Ekipe ya APRFC mu gice cya kabiri yaje isa nkaho yikosoye noneho mu kanya agato cyane uwitwa Sirifroje yahise asimbuza igice cya kabiri gitangiye yafashe uwitwa Mugisha Gilbert ndetse n'uwitwa Nibizira Ramadhani bose bazira icyarimwe Ramadhani asimbura uwitwa Tadio Ruwanga Mugisha Gilbert asimbura niyo mugabo Claude abo bakinnyi bakijyamo wabonye ko APRFC yahise itangira gushambira no guteza ibibazo imbere y'izamurya ikipe ya Etereseri ku buryo witwa Mugisha Gilbert bagiye bamukwiraho amakosa agiye atandukanye yanahushije igitego uburyo bukomeye cyane witwa Mugisha Gilbert rwose abantu bakibaza bati Mugisha Gilbert bimeze ebite witwa Victor Mboma nawe bidatinze yaje guhita ashyirwa mu kibuga asimbura Shaibubu witwa na umugabo Claude amaze gusimburwa yese asigira igitambaro cy'ubukapiteni witwa Shaibubu Shaibubu nawe asimbuwe ahita agisigira witwa Ruboneka Jean Bosco Victor Mboma yagiyemo ariko nta bidasanzwe yaje kuba agaragaza ari kubona ko APRFC nyuma yuko ishyizemo uwitwa Mugisha Gilbert n'uwitwa Ramadhani ahubwo nibwo ekipe yagize imbaraga noneho uwitwa Fitina Omborenga ahabwa umupira n'uwitwa Kwitonda Alibaka Fitina Omborenga awutera kwitwa Shaibubu Shaibubu adepoza neza cyane ekipe ya APRFC itsinda igitego cyiza cyane ubundi stade abafana abatageze no ku gihumbi baraserebura benda aguca stade rwose wabonaga ko ari ibintu byiza cyane kuri ekipe ya APRFC muri rusange igitego cy'ikimara kujyamo rwose kuri Tebu hahise hiyandika amanota 52 ako kanya benshi baribaza bati ese APRFC iraza gucyura uyu mukino ko ekipe ya Etereseri nayo tubona ko bitoroshye rwose umukino waje kuburangira APRFC itwaye amanota 3 ku gitego kimwe ku busa cy'uwitwa Shaibubu Shaibubu ubona ko muri iminsi ari kugenda acungura ekipe ya APRFC ari kugenda atsinda ibitego ikigaragara cyo nuko uwitwa Shaibubu yaza kugirirwa icyizere na mbere yose akajya kinishwa abafite ibitego bitari munsi y'icumi rwose kuko Shaibubu ari kugenda agaragaza ko ubushobozi bwo gutsinda arabufite ubu tuvugana rero kumu kino wa 2023 cyangwa se imikino 23 ama ekipe ari kugenda akina APRFC ubifite 22 kwako ifite kirarane ku rutonde rwa shampiyona APRFC irayi ku mwanya wa mbere nkuko isanzwe iriho n'amanota 52 ikurikiwe na Musanze na 44 mu gihe itegereje ko ku munsi wejo ekipe ya Rayon Sports izikiranura hagati yayo ndetse na Sunrise yes good Sunrise rwose ku munsi wejo hariya inyagatare iraba kirana na ekipe ya Rayon Sports rwose Rayon Sports iraye inyagatare yanakoze imyitozo kuri uyu mugoroba abenshi bahoze babona abakinnyi ngo banatembera mu isoko hari inyagatare bagenda bishakira imbuto zo kugenda abatamira neza cyane Rayon Sports nta kindi sabwa ku munsi wejo irasabwa gutsinda Musanze igahita isubira ku mwanya wa kabiri n'amanota 45 atari ibyo ngibyo bizaba abiyibana ibindi bindi ushobora kubona isoje eshampiyona Musanze iyiri imbere Musanze yaba yanditse amateka ni byinshi biri kugenda bivugwa muri shampiyona y'u Rwanda APRFC nyuma y'uyu mukino itsinze Etereseri igitego kimwe ku busa kuri tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu igomba guhita icakirana na ekipe ya Etoile de l'Est hazaba ari ku wa kabiri noneho ku wa gatandatu hazaba ari ku tariki 9 z'ukwezi kwa gatatu APRFC ndetse na Rayon Sports nyamukandagira mu kibuga cy'Ikarasa imitutu turava ku nsanganyamatsiko imwe tujya ku yindi nsanganyamatsiko mu minsi mike turatangira kuganira kuri APRFC ndetse na Etoile de l'Est nyuma ya Etoile de l'Est tuzahindura page tutangire kuganira kuri ekipe ya APRFC ndetse na Rayon Sports niyo mpamvu wowe utarakanda subscribe uri guhomba byinshi kubera ko iyi ni YouTube channel iguhereza amakuru igihe cyose ni YouTube channel iri active ni YouTube channel ihora iposting niyo mpamvu ukwiye kubana natwe haba kumanwa ndetse na nijoro ni TIG turamuzike ndabakunda cyane mukomeze mubane natwe ibihe byose.